ntagari ho muvukiyo kariya kariya ariko bazagira kariya bazagakuraho ntagari ho muvurugende ni home of amavubi welcome to the home of amavubi stars yego ntabwo ngira amavabonetse yose stars kariya bazagakuraho ariko umuntu akagenda agatekereza ko kuva inzovu za muri home of amavubi sa uzambwiye ngo amadeni cyo vifite sizikomereza reka ejo yarayisuye iva return ejo yarayisuye about deni cyo vifite ejo twajyanye gusura stade amahoro ariko anyiryaho cyane ese kuhunga amadeni anyiryaho cyane turaza mukanya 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 no wagitunganya neza Clarisse yarayisuye na umva shehe igikorwa zino stade tujya tumunga iburayi iburayi uri muri stade wagira ngo ni wowe ndi kuri no stade n'izi ariko ikibazo kuki abari hano nabicara ariko abantu tuje kureba n'abari hariya kuri tapize I'm going to go to the stadium. Amao ino foto yararangira itapi bayishize mano ino foto irimo urabona bari batarashyiramo iriya ya tapi ya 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 kera ini ya kera itapi yagiye mu tapi ya ya indi ya ya hybrid oya itapi yandi kwirukana umwe ya okay ntuze ya ntuze ya tapirura oya ni ntuze ya ijya synthetic ya tapism ya yararangira numvise n'umuziki warageze mbe shobora n'umuziki yo sport no gukomba Nimugora abana testinze amatara amatara uburyo agomba kuzajya ajyana na sound hari uburyo rwose ibintu nubwo bayahuza na namabara y'igihugu cyacu cyane stade kuba hegereye buri joro amatara arahindagurika kujya ko kuri convention arahindagurika ngira ngo rero ku munsi w'ejo Clarisse ari kumwe na Shee barayisuye nawe urabaherekeza nanjye ndabaherekeza ukunda kujya mu bintu by'abandi iri stade y'igihugu nta muntu wayinjira naho warwa the home of amavubi the home of amavubi ah ni stade y'igihugu ninde wayinjira je ntiyakwigije inyuma yaramwira ngo ntago nzayikiniramo n'amadeni mfite abantu baraza kunkumba ngo umuntu uzayinga yinga yicukura ngo yicukuramo ariko yicukura hehe uzayinga yinga yicukura ariko byicukuye muri stade nanjye menya bamwe ngarugukati ibyo mucukura mutabamo mujye mubitamo mu modoka yanyu mugarukira hanga abastazi girison wa girison ni biju mukanya rero ngo turaza kubagezaho urugendo rero ko byari imizi baradutembereje pe stade amahoro ubona yuko iri ku rugero rugana ku musozo aho rero nta gihindutse intangiriro z'ukwezi kwa gatandatu abanyarwanda benshi mbaga abanyarwanda izabikandagiza ibirenge n'ubusubusimba na match yawe oya ibikorwa byinshi urabona ko biracyari hanze hanze ndetse no mu imbere nago byari byaba ijana ku ijana ariko ibigaragara by'imbere muri stade byo biri tayari stade ni style olympique ni style olympique ni style olympique le piste olympique cyane yararangiye n'ibindi bitandukanye ko bisa makuru wa munani cyane urabona yuko rero ni byiza Clarisse rero ari kumwe n'uwitwa Matovu niwe wayimutambagije kuva muri ministere hamwe basimbukiraga bashyizeho umucanga habibi urabona welcome to the home of amavubi stars amavubi stars not kiyovu not kiyovu federal club rayon sport not aperefc not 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 the home of amavubi stars
ariko ntago birabago ntago biraba official bino si ni ariko se ntago ni official oya byanditse ni imvira kandi oya byanditse ari bwiri iyi ni stade y'igihugu ikipe y'igihugu ni hihe cyangwa se jado akaba ari nka decoration bakoze reka kubwire kandi sibyo twarabaje twa hari condition runaka kugira ngo ugere Wembley Wembley si ya Manchester aka kazi nawe urumva ari keza urana bitsindura kagerayo ahubwo nabwo bazatiza nka Ferwafa bavuge batariko nkugeze demi finale y'igikombe cy'igihugu yakinira nuko kwamuzi kuno kabari nta kintu nakime cyanditswe abantu bakarota kujyamo par hazard nta nakime kirimo wowe urabona ko byanditse na neza biri amavubi stars amavubi stars rero cyangwa the home of amavubi stars mukanya Clarisse araza kuba yitembera bamwereka imwe mu bice bitandukanye naho imirimo igeze twageze n'amahirwe duhura n'umuyobozi ahubwo nibyo ariko nanjye ngeze nyicishije amatsi ni mukanya munsi isaha ya gatatu Isaha gatatu reka tugende rero ubwo turebe n'ahantu by'iwacu hano mu Rwanda by'umuntu yabagarutse duhere ku mikino imwe n'imwe mikino yo kwibuka muri basketball mukanya iraza kubitangiye ni mikino yo kwibuka ni mikino ikiba kuri uyu wa gatanu ndetse no kuri uyu wa gatandatu muri BK Arena nayo ngiyifunguriye abantu yari imaze iminsi iri bize cyane ariko amakuru haravuga ko kuva mu kwezi kwa nyuma y'imikino ya BAL BK Arena izongera ibe open ku mikino yose yaba basketball volleyball aho imikino yemererwa kuba yakinira muri BK Arena kuba open is one thing no mpamvu ni stade Amahoro yes we are enjoying seeing it onakunze kuba yabaye kera ari the home of Amavubi Stars ubundi nta wubirukanamo mwebwe standard zibirukanamo muri yuka bitangira mwese mucira ingauti twayibonye gut ariko when the standards are set urumva niho kubganya nyine utazafodinza nta muntu wirukanwe muri bikare nicyo cyumvikane cyane uri se nawe wowe ubwawe genda ubwirwe ko wese uramenya ko yarase nka bikare na kwifata bisaba iki niki kwifata bikare okay ikiguzi kiri set aho ngaho gusa icyo nkubwiye nuko reality hari kandi izwi it's not affordable to any to many it's not affordable to many ku buryo kujya kuvuga ngo ibi bikorwa remezo bimwe byubakwa uku nguku kuri standard z'amaclub yacu ngo ni ibyanyu mwebwe mufiteho access forget niyo mpamvu rero ngira ngo muri Ferwafa bagiriwe amahirwe ko barayibona iminsi ibiri baraza kuyibona mu mikino ya Genocide Memorial Tour ni nayo umusponsor bafite Ferwafa umusponsor bafite w'ino mikino ni BK Arena amafaranga bagombaga kwishyura BK Arena BK Arena yarabasoneye yaravuga ati ngo mukine nk'umusponsor ntacyo mutanze mu minsi ibiri ubwo urumva jadu ibyo batubwiye ku gaciro uzi wenda cyangwa agahari ka BK Arena kuyiguha iminsi ibiri ntacyo wishyuye ni ikintu kiba gifatika hari icyo wayakuramo ni sponsor official w'ino mikino BK Arena.